Hey, iyo wafashe inshingano se igitsina gisiga mu rugo? No! Ese nk'uko muri aha mwese murabifite. Nongeye icyanjye ndakigenda. Ndetse nyuma y'akazi ayasohoka agatwika akarya shonka abandi bose. Skovia Mutesi, reka tumuganireho. Uretse kuba ari umunyamakuru, nk'ubwo ni umuyemusi cyangwa se umusangiza w'amagambo mu birori bitandukanye, ariko by'umwihariko mu bukwe, ibintu ubundi bitamenyerewe ku bagore, by'umwihariko mu muco nyarwanda, ndetse bisa n'igitangaza. Ubwe avuga ko nta murimo n'umwe umugabo yakora ngo umunanire, uretse gutera inda byonyine. I think now uri mu mirimo abagabo bakora jye ntakora, gutera inda hariya buri kinini ishyira. Hasuzi ngo hari birenze ibyo, nta bindi I think. Benshi mu bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane.